yo noneho niyo ibibazo yijanditsemo biraje bimwuzurirane abura amahitamo. niyori yishakiye urupfu none baraje barumuzanire. niyori yashatse ubuzima bworoshe, ashaka ubuzima bwo kubaho atabangamirwa n'icyaro, ariko ubwo buzima turabizi ko papa Kiramani arabumuha. papa Kiramani ubuzima bwo niyori yamusabye araje abumuhereze, nta n'ikintu na kimwe atanze. ese guys, uratekereza noneho niyori kuri ino nshuro ibintu byakoze wabyizera? ese uratekereza niyori kuri ino nshuro ishano ryakoze wapfa kuryizera? guys, niyori arifashe akora ibintu byo buri muntu wese atapfa kwizera. niyori kuri ino nshuro agiye kwicwa. niyori kuri ino nshuro urupfu rwamuziye. niyori bamufatiye icyuma ku ijosi. niyori papa Kiramani agiye kumwirenza. ese guys, kuri ino nshuro niyori noneho aratabarwa nande? ese kuri ino nshuro uratekereza niyori ikintu kiramutabara muri situwasiyo yarimo ari ikihe? guys, turabizi ko papa Kiramani aho agirire niyori impuhwe yemera agashingutwa, aho kugira ngo yemerere umuryango wa niyori wa Kiramani mama we ubone Kiramani niyori ibyo byarangira. guys, rero nibura bwo mugeza hano kuri Venke Empire ikaze, kandi ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe ukora subscribe hano kuri Venke Empire kugira ngo tujye dukomeza tugenda muri ibikorwa byose tuba tukugeza umunsi ku munsi. kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba dukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera, kandi murabizi ukuntu tubakunda cyane, kandi murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire. ese guys, uratekereza niyori hano arahacika amahoro? ese uratekereza niyori kugira ngo ave hano bizagenda ute? ese uratekereza niyori azacika papa Kiramani gutyo? ese uratekereza niyori noneho kurwa none nadapfa, uratekereza noneho ikintu kiraza kumubaho ari ikihe? guys, turabizi ko nubwo Ive yarashimuse niyori ntabwo yaramushimuse ngo abe yamugirira nabi. nubwo Ive yarafashe niyori akamushimuta akamuvana mu cyaro, ntabwo yaramushimuse ari uko wenda yanga niyori ku buryo yageraho naho yamwicisha. ese guys, noneho uratekereza niyori ibintu bigiye kumubaho kuri ino nshuro ari ibiki? ese uratekereza niyori no kuri ino nshuro ibintu bigiye kumubaho azabyifata mute? niyori ibyago byamuziye. niyori ibyago yishizemo bigiye kumurenga. niyori wizeye Ive nk'ahari inshuti ye agiye kwisanga mu byago birenze ibyo Ive yaramuzanyemo. niyori wagize ngo Ive ni inshuti ye kandi hari ikindi kintu agamije kibi. niyori kuri ino nshuro agiye kwicuza impamvu yemereye Ive akemera akaza mu buzima bwe. guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana papa Kiramani yamaze kuba yafata umwanzuro wo kuba niyori yamukura mu nzira bwa mbere. niyori noneho bamaze no kuba bamuzanira umwicanyi wo kuba we yamwitaho. niyori umwicanyi wo kuba yamwitaho bamaze kuba bamutegura. ese guys, uratekereza iki kuri niyori ku bintu bigiye kumubaho? ese utekereza iki noneho kuri ino nshuro ko niyori ikintu kiramutabara ari ikihe? guys, turabizi ko niyori kuri ino nshuro ntabwo tuzi ikintu cyamutabara. kuri ino nshuro niyori natishwa turabizi ko nta buzima bwo kongera kubona hanze azongera kubona. kuri ino nshuro niyori natagwa muri bino bintu yijanditsemo turabizi ko adafite amahirwe yo kongera kubona izuba. guys, papa Kiramani twabonye ukuntu yamukaniye birenze ku buryo niyori noneho kugira ngo asohoke yari ahantu bamufungiranye bizamusaba kuba yaba umuntu udasanzwe. ese guys, murabona kino kigabo bagabiye niyori
kizamusiga amahoro gutyo? Ese urabona kino kigabo Niyori bamuhaye ngo akimucunge? Ese urabona kino kigabo Niyori kizamurebera izuba gutyo kikamwihorera akabaho yidigenza mu nzu y'abandi? Guys, icyo ngusaba wowe no kuba watanga ibitekerezo byawe ubundi ukambwira ukuntu wumva muri filime yacu Ibanga. Niyori turabizi ko ari inzirakarengane. Niyori turabizi ko ubu ngubu atangiye kuzira ibintu by'atazi n'amavangingo. Niyori turabizi ko ari kuzira abantu babiri batazi niba yabazira. Niyori ubu ngubu tuvugana agiye kuzira amakosa yo mama we yanze kuba yamubwira ikintu cyatumaga ataba yajya i Kigali. Niyori agiye kuzira kuba yarakunze Nyambo. Niyori agiye kuzira amafuti yatigeze anifuza kuba yakora. Guys, ese utekereza ko Niyori kuri ino nshuro araza kubaho yishimye? Ese utekereza no kuri ino nshuro Niyori noneho ikintu kigiye kumuba ari ikihe? Niyori ubu ngubu tuvugana ari mu mazi abira. Niyori ubu ngubu tuvugana ntago tuzi ikintu cyaza kumubaho mu gihe atabonera ubufasha hafi. Niyori turabizi ko mu bantu bose batuye i Kigali turabizi ko umuntu wari umwitaho ndetse umuntu wari umufitiye impuhwe nyazo turabizi ko ari Yves, nubwo ari we wamushimuse. Turabizi ko Yves yakundaga Niyori ku buryo atifuza kuba yamugirira nabi, nubwo Niyori we nawe atazi n'ikintu cyo Yves yaba yaramuzaniye muri Kigali kandi nta n'akazi yigeze kuba yamuha. Turabizi ko Niyori nawe yatangiye kurambirwa ubuzima bwo Yves yamubeshagamo kandi nta n'akazi yamuhaye kandi yari yarakamushishiranyije kuva mu cyaro. Ese guys, wowe utekereza iki kuri filime yacu Ibanga niba uri umunyamuryango? Rero icyo ngusaba niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga ni ukuba wakurikirana zino behind zose mari kubagezaho umunsi ku munsi, ubundi ugakurikirana icyo ari cyo cyose mari kukubwira muri filime yacu Ibanga, ubundi ugakurikirana behind yose itangiye mpaka inarangiye. Ese guys, utekereza iki kuri Niyori? Ese ubona Niyori arakorerwa iki kuri ino nshuro? Ese guys, Niyori urabona hari andi mahirwe afite yo kuba yongera kuba yareba kuri Nyambo cyangwa se kongera kuba yahura na mama we? Ese urabona Niyori amahirwe afite yo kuba yahura n'abo bantu babiri ubona ashoboka? Ese urabona bishoboka ko Niyori yongera kuba yihuza na mama we? Guys, niba uri umunyamuryango rero icyo ngusaba no kuba watanga inkunga yawe no kuri Vinkimpa, wenda ugakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tugenda muri ko byo tukabagezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko muri abantu b'intware hano kuri Vinkimpa, kandi murabizi ko byo tukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turukorera, kandi murabizi ko ikintu cyose tuba turukora kuri filime yacu Ibanga namwe kiba kibareba. Rero icyo mbasaba no kuba mwatanga inkunga hano kuri Vinkimpa, ubundi mugakora subscribe, ubundi tukajya dukomeza tugenda muri ko byo tuba tukubagezaho umunsi ku munsi. Mutesi yaharaniye akaryoshye, ariko ako karyoshye kagiye gutuma ibibazo byo yikururiye bimurenga. Mutesi yakunze kuba yazana umunwa mu bintu bitazanamo umunwa, noneho ikintu cyo yikururiye agiye kuba yakibona kuri ino nshuro. Mutesi yanze kumvira Gahima, Gahima noneho ibintu byarenze kuba ari normal, none yabishize kuba biri hejuru cyane. Niyori nubwo nawe uri mu byago, ariko turabizi ko ubu ngubu tuvugana Mutesi we ibyago arimo birarenze. Mutesi yakomeje kwizinga ku munwa we ndetse akizinga ku kintu cyo yabonye, none icyo kintu kigiye gutuma ubuzima bwe bucikamo kabiri. Mutesi yabonye Gahima ari guca inyuma Jojo kuri date, none Mutesi agiye kuba yazira ikintu cyo yabonye.
Mutesi turabizi ko agira umunwa urenze. Mutesi turabizi ko ari umuntu w'umunyamunwa ku buryo nta banga yashobora kuba yibikira. Mutesi turabizi ko umunwa we uzamukoraho. Ese guys, uratekereza ko Mutesi kuri ino nshuro araza gukorerwa iki? Ese uratekereza kuri ino nshuro Mutesi noneho ko yazanye umunwa bakaba bamukoreye tuno tuntu tworoheje? Ese uratekereza ku yindi nshuro noneho Gahima azakora iki? Gahima turabizi ko nta mikino afite. Gahima turabizi ko ku kintu cyatuma atandukana n'umugore we Jojo, turabizi ko nta mikino yabizanamo. Gahima turabizi ko ku kintu cyatuma abura Jojo ari kumureba, turabizi ko icyo kintu kitabaho ari kukirebera. Turabizi ko Gahima aho kugira atandukane n'umugore we ku magambo ya Mutesi, ahubwo Mutesi bamusiba ku ikarita y'isi. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Gahima nta n'ihirwe na rimwe yaha Mutesi ngo abe yavuga ubugambo ku mugore we, umugore we wenda abe yamenya ukuri kw'ibintu biri kujya mbere. Turabizi ko icyo kintu atatuma kiba. Turabizi ko Mutesi nubwo yigira umuntu kaze, turabizi ko Mutesi ari umuntu usanzwe. Turabizi ko Mutesi nubwo yigira umuntu udasanzwe, turabizi ko ibintu byose byo ari kwigira ari ibintu by'ubusa. Mutesi yakomeje kwizinga ku magambo ye yo kuba yaraburiza Gahima ko yamufashe ari kumuca inyuma kuri date, kandi ibyo bintu nta n'ikintu byamumarira. Mutesi akomeza kuba yakinisha ibintu bidakinishwa. Ese guys, uratekereza noneho Mutesi niyibesha noneho akavuga noneho ko date na Gahima baryamanye? Ese uratekereza noneho Gahima kuri iyo nshuro ikintu cyo azakorera Mutesi utekereza ari ikihe? Ese utekereza kuri iyo nshuro noneho Mutesi navuga ubugambo bwinshi burenze? Ese utekereza ko noneho Mutesi ikintu cyo yakorerwa ari ikihe? Guys, murabizi ko Gahima nubwo tubona ari umuntu witonda, tukabona ari umuntu usanzwe, turabizi ko Gahima atari umuntu usanzwe. Turabizi ko Gahima buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone umuryango we ubayeho neza. Turabizi ko Gahima buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone ubwigenge. Ikintu nababwira Mutesi, mbasaba kugira ngo mumugire inama y'ikintu yakora kugira ngo areke kuba yishira mu byago birenze. Mutesi ibyago byo byamuziye. Mutesi mu gihe atarafunga umunwa bwe, turabizi ko nta n'ikintu kimwe azigera akora kuri Gahima. Mutesi ubu ngubu tuvugana ari mu mazi abira. Mutesi nawe ubu ngubu tuvugana ibye n'urupfu biri hafi. Mutesi ari hafi kuba yasatira urupfu mu gihe atari abasha kwita ku munwa we. Ese guys, utekereza ko ubu ngubu tuvugana Mutesi araza kumenya umuntu wamugiriye nabi? Ese Mutesi araza gutekereza ko ari Gahima waba watereje bari abasore bakaza kuba bamugirira nabi? Guys, rero icyo mbasaba ni ukuba mwatanga ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga. Icyo mbasaba ni ukuba mw'abanyamuryango ibikorwa byose mani kubagezaho umunsi ku munsi, kandi murabizi ukuntu mbakunda cyane, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro hano kuri Vinki Empire. Ese guys, utekereza ko ubu ngubu tuvugana filime yacu Ibanga uri kuyikunda nka mbere? Ese filime yacu Ibanga uko wayibonaga mbere n'ubu ngubu ni kuyibona? Ese filime yacu Ibanga impinduka zajemo warazikunze? Ese filime yacu Ibanga ukuntu yari imeze mbere n'ukuntu imeze ubu ngubu aho iboneye ni hehe?
ndabasaba kugira ngo mube mwatanga ibitekerezo byo mube mwambwira ukuntu mwiyumva kuri filime yacu Ibanga. Guys, rero twigarukiye kuri Kiramani ndetse na Mutesi wiwe ndetse na Queen wiwe. Ese utekereza ko Kiramani amahirwe afite yo kuba yasubirana ibye arayahe? Ese Kiramani mu kuba yongera akagarura izina rya James akaryiyita akaryigarurira, ese uratekereza afite amahirwe yo kuba yababarirwa na Queen? Queen turabizi ko nta mutima mubi abamufitiye. Queen turabizi ko nta gitima mibi abafitiye Kiramani, ariko turabizi ko Queen namara kumenya ukuri kose ko biri inyuma, turabizi ko ubushuti biri bafitanye turabizi ko buzarangira. Queen niba mubwiza ukuri kose, bakamubwira ibintu byose ndetse bakamubwira ikintu cyose kibiri inyuma, bakamubwira ukuri kose ko Kiramani ari we James, turabizi ko Queen atabyakira nabi. Kandi turabizi ko buri muntu wese ukunda filime yacu Ibanga, turabizi ko icyo kintu atacyakira nk'ikintu gisanzwe. Buri muntu wese ukunda filime yacu Ibanga, turabizi ko yumvise ko umuntu bakundana ndetse n'umuntu bari inshuti ye, turabizi ko atumva ko icyo kintu cyabaho, turabizi ko atumva ko ibyo bintu byakunda. Ese guys, Kiramani ubona hari amahirwe aba ari gusigara inyuma ku buryo anabwiza ukuri Queen ku buryo azababarirwa? Ese utekereza ko Kiramani naramuka bwije Queen ukuri, ese utekereza ko Queen azemera akamubabarira bakawubana? Guys, turabizi ko bigoye, turabizi ko icyo kintu kigoye cyo Kiramani abwije Kiramani abwije kuri Queen ukuri, turabizi ko amahirwe yo kuba yamubabarira turabizi ko ari kure, turabizi ko icyo kintu nacyo kitazapfa kuba cyakunda. Ese guys, mwibarishe gatoya, ese Kiramani ndetse na Queen ubona hari amahirwe ahari yo kuba bakora ubukwe bagashikirana bakaba mu nzu imwe? Ese utekereza ko urugo rwabo rwakomera mu gihe Kiramani yabeshe Queen ziri mu myaka zose? Guys, turabizi ko Queen abayeho mu buzima bw'ikinyoma, turabizi ko Queen ubuzima abayeho muri kino gihe turabizi ko atari ubuzima bwa nyabwo, turabizi ko Kiramani yamwimye amahitamo yo kuba yatekereza ikintu yakora ngo arebe nimba wenda yigarurira umutima wa James. Turabizi ko Kiramani nubwo ariwe James, turabizi ko nawe atabivuze vuba, turabizi ko nta n'ihirwe na rimwe ryo kongera kuba yareba mu maso ya Queen afite. Guys, twigarukiye mu cyaro cyacu, ese utekereza ko Tereza, noneho Tereza umutekerezaho iki muri bino bintu byose? Tereza agenda yisanga mu byago, ubu ngubu none tuvugana ntago azi ibyago umuhungu we none yamaze kuba yajyamo. Yves yafashe Niyori amujyana mu mujyi atazi ikosa Tereza yaba yarakoze cyangwa se atazi kondisiyo umuryango wa Tereza ugenderaho. Yves yasuzuguye itegeko ry'umuryango, aremera afata Niyori amujyana muri Kigali atazi Kigali ibiberamo. Yves yafashe Niyori amugira ngo amukize abe yamurekera Nyambo wenyine, aramufata mukura iruhande rwa mama we, kandi mama we tuzi ko ari umurinda, aremera amujyana mu mujyi kandi atazi mu mujyi ikintu cyahabaye kugira ngo babe bavuga ngo iyo bageze mu mujyi umuryango wabo warapfa. Ese guys, utekereza ko Tereza kuri ino nshuro noneho amenye ko ari Papa Kiramani umufite, utekereza ko Tereza yakora iki?
Tereza ubu ngubu amahirwe afite no kuba yajya kuri polisi, kandi turabizi ko ubu ngubu tuvugana Tereza na nawe hirwe na rimwe asigarana iryo kuba yajya kuri polisi ngabe yavuga ukuri, ngabe yababarirwa. Guys rero turabizi ko Tereza aba ari kurengana, Tereza turabizi karengana, kandi na niyo turabizi ko nawe arengana. Umuntu wese ubiri inyuma turabizi ko ubu ngubu tuvugana ari Yves wafashe niyo akaba yamujyana mu mujyi, niwe bino bintu byose uzabyishyura. Guys rero nagutindiye, murabizi ko ngiye namutinda mu magambo, murabizi ko byose mari ko umunsi ku munsi ari byo byivugira. Rero nabatindiye ndabasaba kugira ngo nimubura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, kandi murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro hano kuri 20K, kandi murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga, kandi ndabakunda cyane muri abantu b'intwari. Boss, ibintu wari wambwiye ko ngomba gukora nabikoze uko wabimbwiye, so cyari gisigaye no kumenyesha ko amafaranga yagezeho gusa nta kindi. Aka kanya rero